wanje manje ibibazo birandenze kabisa nagiye mu bapfumu ndaraguza njya mu masaye njya hehe ngo ndebe ko umugore yahunda umugore arinza nasha ariko rero ngo wagiye mu bapfumu ibyo abapfu koko birebwa n'abapfumu n'usubwo ubuntu gupapfana ibyo ngiye ku izina ry'Imana burasundeba gutya nge ndamutse ngiye mu bapfumu rwasura ati gute yakamwana umugore wawe ikibazo ufite nawe urakize sibyo nararaguje nta mupfumu n'umwe naragera ndabona ko umugore rwose yangarurira urukundo reka rero inzu twarubatse yandi kuzura yeza kuko ibibazo ufite ubuse babambiye n'abamasaye reka n'umuse nta mupfumu wundi wabuzi wadanje niyemeze wenda mutware dusigaye n'umujyanire natwa twirire ariko sereka nkubaze sibyo umupfumu narinzi wambiye yuko ngije ubundi wamuvuyeho kandi niwe narinize abapfumu baranzengirije bamaze ibintu ahubwo se ubundi reka nkubaze ayo mafaranga wiri gujyana mu bapfumu nta kindi kintu wareba cy'iterambere wakora muri uyu mudugudu ukaduhagarira nk'umukire wa mbere muri uyu mudugudu wagarira iki umugore atankunda umugore yaranyanze ubundi yakamwana baravuga ngo urumva umugore mwiza ni igikinisho cy'abagabo buriya nawe rero ayo mafaranga wirirwa utanga wakagombye kureba business wakora wagira amafaranga nawe abagore bakakubera ibikinisho uzi ngewe aho kugira ngo ngewe abagore bakomeze bansuzugure ngiye kwiyahura bose bambuye ngiye kuziyahura mwese mu mbure abandi birirwa bajya kwa makuza abandi mu nkunda amahoro wowe ndumva hari uzajya kwa kavuga akose buri uyu bundi umuntu ahantu ho ahantu umuntu yakiyahurira ni nk'ahahe hano muri uyu mujyi wa Kigali urumva wahitamo nk'ahahe abugira ngo ninde niyahure nzize umugore uwabare kubundi nkazasezerana na mucumi Mucoma se uzaba ugiye gusezerana n'akabenzi cyane ihene babaze cyane nzasezerana mucoma njye njye niyo zingana ndakurahije ubundi abagore baranzengereje ese ubwo urumva ibyo bintu uvuze bifite epfo na ruguru uzasezerana mucoma mucoma w'umugore cyangwa w'umugabo nzajya ngura ku kiro abera ngo njye w'umugore nsuzugure ngendere mu ngutiya y'umugore ngendere ku mategeko y'umugore ntigurira n'icupa ngo ndi gutinya umugore nzajya ngura ku kiro shangunda umeze ute shangambere ukase taruranze tubanye umukire rwose muri karitsiye pe shayihorere sha agacha ukire bwa mbere n'iki giye na mahoro buryo ufite amahoro kaburi muzima utari se yashika amahoro yose shako nabyo biri no mu biganiro bitunye rwose mbagana wa mabagabo mwe mahoro yugire ngo ari hehe indwara se urwaye ni iyihe nimba utugane muceceke mw'abantu mwe baranye ikibazo gikomeye ikibazo kise wa mugabo uriya ujya gukira indwara arayirata niyo mpamvu wenda nagira ngo mungire inama namwe muri abantu b'abagabo wenda uretse woweho ariko nawe kuva ufite intoryi uretse uzabona ariko se reka nkubaze ngunda reka nkubaze abagabo mwene bidafite ibibazo ko twazengire twese uko rero umugore aranzarana ni hita urundi uriko umugore akunaniye umugore aranzarana
urebe iki giye ureba gucya se yivuka umuna jambo giri wiwawo ijambo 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 gusa ngo se nikindi ariko urazi ngunda ngenda mutse mfite umugore akananira yahita taha cyananje nkaza nkituriza nkazingu twanje mwibanga nkahita nigenda nijya kwikondeshereza hari umugore cyahukana se kwasiga yahukana baga urahe ushakicike hari umuntu wavuze mu mujinya w'imbushirira mu murizo uri uko kwikarakasa nayo uretse bizashira mva rero ngo ndamugira inama uko imwe itarashaka bura ntagwazi ukuntu twazengereye haruguru hari umupfumu wa original wowe simbukirayo aca amafaranga make ubundi urebe ukuntu umugore waba mushyira ku muntu amushyira ku muntu rwose ubundi urugo rukomere ariko rero kukosha nta mafaranga make ibihumbi byo 200 ubundi umugore akamusubiriza ku muronko ahubwo umva ikintu nari nibake n'uwo mugore wawe muzazamukane mugende mugerane ku mupfumu abone yuko noneho ibintu byahindutse ufite imbaraga z'umupfumu eba n'umuraguzi niwe wa mbere kandi aca amafaranga make kandi ugomba kugenda uri sumati ukubise n'ikoti na karuvati kugira ngo abone yuko nyine uwo muntu w'umugabo ufite amafaranga Shasa biracyameswa shasa biracyaterwa gapasi shasa kuko ibihumbi 200 umugore abakagenda bakamugushyira ku muronko neza tuduruwa burangiye uwanjye naramwuka yo wivurije nivurije n'umupfumu ndakubwiye ngo uwanjye ubiye nshaka namubwira taha namubwira garuka ndakubwiye uwo mupfumu ameze nyima wowe gerayo gusa kana namba franga make akari menshi na kwasubira ni cyubahiro cyabarege imbere y'umugore nacya kibanza nakigurisha ngo ndakubwiye ngo gurisha n'inzu ugurishe n'ikibanza ukire ku soko ariko usubira na gaciro nk'umuntu w'umuga usubira ngo usuzugurwe n'umugore mu gushobora kozesha inama njye kunakana ahubwo nakubwiye gira vuba 200 n'amafaranga make oya yo nayashaka narenza yo Arenza yuruya rugo rwanjye ntago rubuze rugo rwabundi rukomeye rugo rukomeye umugore wanjye rwose ndamukunda uzi kubona umugore mwiza nk'uriya ufite ikibuno kimeze kuriya ariko nta jambo ugira iwawe ikibuno se shaho reka reka ngende ngende mbona igihe ngira kuri uwo muganga ukigende ngo wambare ukiri mu ikoti urakoze kabisa usubirane agaciro nzakubwira tunywe akantu nzakubwira uyu ni uko bimeze rwose sawa rwose ngaho mugire umunsi mwiza sawa sawa muvandimwe sha nawe ubona urwanzengereje ariko se yaka ko ngunda yari inshuti yawe uriya umwohereje iki koko inshuti se inshuti biki fitise ubusenge ndiyanze urabana fite ndege zatwe zafatanye n'umugongo ahubwo nagende sha ndebe ukuntu uri umugore we musigarana ariko ako kantu ndumva ariko uratekereza cyane ubundi uri umugore we mwegukanisha wawe yarakunaniye uhite wegukaniriya umugore wa yiriya mbwa yurutwe rutwa ninda Aje wajya bane kizongereza afite. Uje bane umugore wibuna afite. Uriya ni umuziki. Uzi ari kwikaragarugura hano muri kaburi. Ariko se buri yara yaka. Uzima. Ahubwo kanze mpamagare mu pfumusha. Mu compose nyine. Nashaka amubwira amuce 800 kandi uko arayatanga muce 800. Nase kira kitara kize cyarakize cyaradamaraye nako kitabaye. Ubwo ikintu nsigaye mbona kirenda no kugura buri imodoka uze kandi mvugane n'umupfumu mukompoze neza yesi mupfumu ebana nkoherereje umukiriya umucayo 800 kandi aragwa tutu 800 rwose uyamuca aragwa ngo ajye kugurisha n'ikibanza n'inzu arayigurisha namwishe mu bwongo Ebana ni ikigabo kibyibucyo urakibona gifite inda nini ikigabo nyine nawe urakibona igisa n'amafaranga
Ebana, umwumvise ko afite za nyabihingi za karande ziwabo ko arizo zamuteye icyangiro, umwumvise ko arizo zamuteye icyangiro utekini cy'uburyo batandukanye. Ifite akagore keza n'ubanandukanyiriza, nanjye nzagura akantu. Umugore we mukukanisha. Mwe gusakuriza abakurambere. Urabyumva neza? Ndabyumva mubyeyi. Icyo mbona cyo ni kimwe. Waragerageje. Uragerageza. Biranga. Uratereta. Uca hirya. Uca hino. Uca munsi biranga. Ikigezweho ni kimwe. Genda ushake inkoko y'ibara rimwe. Ifite ibara rimwe. Uyizane. Inkoko y'ibara rimwe. Ndayikuraho ese mubyeyi? Uri gusakuriza abakurambere kamanze n'umutse. Reka mbaze. Reka mbaze bakuru. Ndiru ndebe. Undirundebe. Wowe ufite ikibazo. Ufite ikibazo. Ndakumva mubyeyi. Ndabumva mubyeyi. Iyi ni imyaku n'imikoshi. Ndabumva mubyeyi. Ikibazo ufite umuturanyi wa yaraje ata bintu munsi y'urugo bituma uhomba uhorana ibihombo n'ibibazo. Umugore wawe ahora guca inyuma arakwanga. Bamuhaye imiti izazituma akwanga. Bamuhaye imiti y'icyangiro akikundira abandi bagabo. Urabyumva neza? Ufite icyangiro. Iyi ni imyaku iremera kugenda kuvamo. Urabyumva neza? Ceceka. Nawe ufite imyaku n'imikoshi. Wowe barakuvumye ubukene. Cyangwa kuzapfa muri Sahara ubukene bwa karande. Dore wanyu nawe n'umwe wigeze utatunga n'idurugu umwana ngo uzatunga imodoka. Genda umigire ibara ry'isazi y'umukara uryizane hano. Ugire n'urukwavu rumwe na sumbiri kimwe. Hariya muri Sahara uzarinda upfa gutyo n'utazana ibyo nakubwiye. Nawe ikindi umugore wawe kugira ngo agukunde genda uhambire ibiri mu nzu byose. Ndabumva babyeyi. Ubihambire byose nagize kubambira umunyoherereze hano. Urabyumva neza? Ubipakira neza umuntu. Ndabumva babyeyi. Mvugane n'abakurambere. Genda kandi ubikore. Ukire vuba. Iruka genda udasakuriza abakurambere. Nawe rero uri n'umutindi noneho. Ubundi ni gute ubundi umutindi azahano sha? Kireza kikazira umutindi kuba yibaje hano cyo na kimwe afite. Wowe waje n'amaguru anabyumvisha. Waje n'amaguru anabyumvisha. Ninde wakurangiye hano ubundi sha? Se nakurangiye hano. Cyangwa watangiye kumvumbura? Uzashaka kumvumbura sha. Urabyumva neza? Ngiye kandi akazi kanjye nagize umwuga. Waje kuneka? Hano haza abantu bafite ibintu. Urabyumva neza? Oya oya rwose ni ukuri kw'Imana. Ngiye narinje hano gusaba ubutunzi ngo umwubukire. Ni ukuri. Ubukire se bukire? Erega ibintu bigiye bijyaho ibindi biri. Genda genda se bya nibyo nakuze. Nari nabivuze. Hazaza umugore urushye aremerewe umugabo we nago mukunda habe nagatuye. Urakaza neza. Humura humura. Byakemutse byose. Byakemutse ubu wageze hano ku Mana. Wageze ku Mana. Ubu rero njyewe ariko ufite imyaku n'imikoshi kugira ngo nyigukureho rero uraza tuganire. Nujye mu mbere hariya mu nyumba tuganire. Oya ibibazo byose ufite ndabigukuriraho. Rero nakweretse wowe nugira ikibazo urumva neza ijano kwendikira wowe uri umupfumu. Umupfumu? Umupfumu? Ndabuteza abakuru. Kombi ya dore yaguraga zose sha. Ndabuteza abakuru. Ndabuteza umuryango amakuru kumena amaviyo. Ariko se wari se kuzenyereza koko. Abakuru nyamaso ni koko. Kumvikana. Ngende. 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 Ngende.
Dan, mungane, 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 Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.